We, umweyo nari njyanye, ese wamenye ko ngiye gushaka umugabo? Yewe, ni umugabo w'umukire, atuye muri etaje, ni umuherwe. Ahubwo umweyo nywutaye inyuma kubera ntwaye ibintu byinshi byuzuye. Ngiye kujya kuwutora. Umva, ni umuherwe. Noneho sha, bazavuga ngo nagiye ku mupfumu. Ni umukire, atuye muri etaje, noneho arabyibushye nyine kubera aba afite urujwi runini iyo turi kuvugana na Ni wa musore wagiye gushaka, wa wundi nagutesha inkweto zanjye ukajya kumusura? Nyine ni uwo. Nizere ko utazijyanye, nizere ko utajyaniye inkweto zanjye. Ahe, ariko agatirano ntikamara imbeho kandi uri nyirabuheri wowe. N'ubundi ntabyo najyanye. Wa mukire wawe kuki atakuguriye inkweto zawe? Umva mwana, ntabwo turi mu matiku. Ubwo rero n'ubugari nyine nafashe, ubugari nafashe, imyenda nafashe, imyeyo na bwa bwombo bw'iwacu bwose nabujyanye. Ubu inzu yeze. Ibyo by'iwanyu wabijyanye? Ahubwo agira nta muntu nigeze nakura. Ugasanga na ka kungo k'iwanyu kamenetse mu ndiba nako wakajyanye. Aha, reka ubushege se nyine. Ubwo iryo ni ishyari ry'uko nduvuyemo, wowe ukazarinda urupfiramo. Umva, irukanka nyine ubwire mama na papa, umubwire ko naraye nshatse nyine. Ndabizi ntabwo ari bumve mu nzara. Noneho nurangiza uhite ubabwire twa tuntu twose batugurisha nyine, bahite baza bangeze mu rugo. Neza, umugabo wo muri etaje bamutwarira ibyombo by'iwabo? Yuwa, ni uko gusa yarambwiye ngo atuye muri etaje nyine. Cya gihe tugenda guhura ntabwo yangejeje aho aba nyine, twahuriye mu nzira kandi yaje ku igare, mbona ni umuhirwe. Ariko ugiye gutwara kuko nawe aba muri etaje igeretse gatanu. Ahe, uriya musazi se w'umusore naba amushakaho iki? Wapi, wapi. Umusazi wanjye se wamukura hehe? Turebe yewe, iyo aba umusazi se yewe ko twaciye mu rukiko, wowe muciye he? Twebwe tubanje gukora ibintu byoroshye, ariko n'ibindi ni umuherwe. Ahubwo sha, uri kumarira umwuka. Ariko nigire gushaka ntasanga yabivuyemo cyangwa yizaniye undi. Ndakwiyamye, ndakwihanije, kuko niyo nageragezaga gushaka n'ubundi warabyicaga, ubukwe bukarangira bakansenda. Umva, waretse nkajya kwishakira wa mukobwa, ukandeka uri guta. Reka. Uzabasurize kandi niba ari jye buguhe karibu, witware neza, rukore byiza. Oya, reka ngende nasanga yagiye. Kandi reka ngende, ntabwo yigeze anyereka iwe. Gusa ndagenda nshakisha ama etaje, nimagera ndaza kukubwira nyine. Kandi nubona ntagarutse, uhite ugenda ubwire mama ashake ba bakire bose baziranye baze bangeze mu rugo ya. Aho ugenda uzakakire se ngusure ndebe ko wabaye umugore muzima. Ya myate ya mama umubwire natayikubanga ishiraho, ntazangerere muri etaje. Rwa papa bwa bushita bw'imyenda ntazabuzunguza bugeze iwanjye, ba baturanyi. Bya birenge waba wagiye kubicurisha, baba baguhaye ibigenda neza ko mbona bigenda bireba mu majyaruguru n'amajyepfo? Ariko se ko umva wamudakwihanije, umenye wineza Satani. Ngiye gushaka umugabo, ubu ndahindutse mushya. Bari abaturanyi, mama wawe umubwire na so, ntumwibagirwe ziriya mvunja niba baramenye. Ese ejo uzaba waje cyangwa na nimugoroba ndakubona uhetse ibikapu ugaruka? Rero ndakubwira ngo yaba mu muryango w'iwanyu, uwo kwa so wanyu no kwa ba nyogosenge, ntihazagire umuntu ungerera iwanjye kuko muri aha batindi nyakujya. Hanyuma mama umubwire, mama umubyara, yaba nta muntu nyine nshaka w'aho ngaho. Kwanza mise bihindura. Wabwiye nimero y'uwo mugabo wawe nkamuhamagara nkamubaza niba ari muri etaje koko? Ndakwihanije, ubwo bushinze ubujyane ku mugabo wawe. Niba waramubuze, ujye kwiyahura mu rugomero. Bigiye kugenda, ndeka njye gushaka. Ahe, ndakwihanije. N'ubundi mwebwe mwangirira uwo ni umugabo ugushyuje uwo. Ii, buretse ubu ngubu ejo muzaza mwambaye incocera, mwambaye incwabari, mwashananishije ngo nzagira uwo mfatira iwanjye arebe ko ntamuvunagura ubuguru. Ubona igihe nahereye. Ii, ii. Siko musetsa. Mva noneho mana, niba nibwo bwa mbere menya ari wo munsi ngiye kwishima kuva nava mu igendere. Si ubu mani se ngiye muri etaje, nta mukozi njyanye, nta buje, nta bya bindi bajya ku bikuta bagatindiraho batya, ariko arabifite, ni umuherwe kubi. Gusa igihe nahereye ngendagenda ko ya etaje nayibuze. None reba ahantu nisanze noneho umwuka abyara mu busa. Uyu muntu ndamenya amushakira he? Ninde wanda? Ubu se koko kuva igihe nahereye ngenda komeza, ngiye kubura amajya n'amaza, ngiye kubura byose nk'imbwa imenye. Noneho ndamenya ubu se uyu muntu ndamenya amushakira he n'igihe nahereye koko? Agiye gutuma isi inyota, agiye gutuma neza neza mpinduka kabarore kuri iyi si. None se byakugendekeye bite? Wayobye? Yampaye inka data, mu izina rya Yesu. Rwese amigo twataramye mwuka byaramwe. Noneho ibi bintu mboneye muri iyi si ndamenya mbivuga gutya. Waje kwesereza Imana se? Nise bati igihe nahereye migahiga ko nari nakubuze nyine, si ubona nzanye amajyambere? Harimo ibyuma, harimo imyuka, harimo ubusorori, harimo ubukombe, harimo si ubona ko nazanye n'agafu k'ubugari? Kandi nkunda ubugari. Buno bugari bubumpaye kutabumva. Bati sinasaha niho uba? Niho mbada. Oya, ngwino tugende muri etaje. Humura, nta kintu ndi bukubwire, umereza tugende muri etaje. Nabwiye abantu, wa mukobwa w'iwacu namubwiye ngo abwiremo abantu bose, ntihagire umuntu azatuma ajajaba ngo aje kureba iwanjye. Namubwiye ngo ngiye gushaka umugabo uri muri etaje, numva arabyishimiye nk'aho uriya mutungo ari uwase. Tugende. Ukuri Njye rero, ukuri kuhari ni uku. Nyine tugende Urumva? ujye guteka. Banza wumve ariko. Ahubwo nta mukozi nazanye. Ziba. Ubu se ubu ufite abakozi? Ziba ariko ni nkubwire. Ase umukire avuga gutyo? Burya bajya baca umugani ngo Twihute, dore nazanye n'umukubuzo. Ko ntabwo wampa umwanya nkavuga njyewe? Sinshobora kugenda n'igihe nahereye nca imyeyo ngo ngende nta myeyo njyanye, sinagenda amara amasa. Banza wumve nyine. Tugire tugende, ibintu tubisoze hakiri kare. Uhumure, nta munyacyaro muri bariya barwaye imvunja, bazanye ubutuna mu maso, abazanye iminkanyari, nta muntu n'umwe uzaza kudutera umwaku muri ruriya ru etaje. Bose n'abakuriye inzira ku murima. Rega rugotwa gakeya rero, yewe wahungiye ubwayi mu kigunda. Banza wumve, urwishe ya nkaro cyarimo. Dore inzu yanjye ni iyi ngiyi. Iyihe batisi? Zino mbaho uri kubona, uri kuzibona neza buretse. Ese nteruza amajyambere tujyane muri etaje. Etaje siri Hahandi wambwiraga ku kumurya. Ntaho uvuye, ntaho ugiye. Ukumva burya bajya bavuga ngo agasore katiraniye kano muri nkuru. Batisi, nese ubwo ushatse kuvuga iki? Mbese ntabwo uri kumva? Ntabwo wumva Ikinyarwanda? Ntabwo urizi? Uri nkandagira bitabo. Ni ukuri kw'Imana, ndi kumva ibikoba biri kunkuba. Dore etaje yanjye ni iyi ngiyi. Uri kuyibona gute? Iyihe batisi? Uri kumwe unyikubitishwa, bakubitwa n'iminsi. Wese wakubiswa n'iminsi n'ubundi ko ntacyo ushigaje. Ubu iyi ntabwo ariyo ntara agiye kuzamo. Ibaze rwose uyimenye ariho n'irari. Mwese kuki uraramo hano? Ko kiwembeshe ko utuye muri etaje batisi? None si etaje si iyanjye nyine? Si uri kuyibona? Ariko uzi ko agasore katiraririye batisi takuki? Buretse kurira, buretse kurira, ihangane, Tukura. ihangane. Dore hariho ibati rimwe, urikumva? Urumva ntari umukire? Hariho imbaho, urikumva? Nese ubu kakarenze umunwa karushya amagara, ubu ngubu ndongera ibyo navuze kubigarura gute? None se ubwo urumva wabitinya ugasubirayo? Ayo majanja niyo mitambiko wayisubiza iwanyu. Urumva waje, reka nkurongore kubera ko ureba irongora yo ndayifite. Humura, dore etaje do yingisha. Batesi mukubite, batesi ndagukubita umweyo n'ikindi gihe wowe naturumbutse we, ntabwo cyagiye duhura usenda usugutwa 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 na rya gare wari uriho wambwiye ngo ni iryawe, ukambwira ngo utuye nese kuki wambeshye ngo utuye muri etaje? Wabigerageje ko wambwiye ngo utuye muri etaje. Nigendere, ntabwo nshaka. Ko wambwiye ngo utuye mu magorofa. Dore igorofa ryanjye ngiri. Narakubeshye se? Ntabwo nkodesha. None se iki kintu wagira ngo ni ikiraro cy'inyoni, iki ni icyari? Dore hano utakinisha, harimo imari wa mukobwa we. Imari bwoko ki se niba udatuye muri etaje? Ubu si bino iyo baroze ukuntu iwacu n'abasize ku gasozi. Reba, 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 harimo ihene, urikumva? Harimo inkwavu, suri kuzibona? Nese ubana n'aya matungo nta nubwo ari ntabwo wabyibuza. Batise, kuki utumye nkora amahano? Batise, kubera icyo wigize? Uzahita n'icyo ngukwa hagati y'urukwavu cyangwa ihene cyangwa imbeba, byose ndabifite. Batise, uracya batise, ahubwo uri n'imbobo wemenya urara mu iteme, wasanga nako ngako atari akabari ak'ababosi. Twumvikane rero, sibyo? Ubwo ubona Noneho. Undebe Batisi, reka nkubwize ukuri, va mu mikino, uva no muri iyo midanyango. Niba ari n'imireti uba wariye ugatumba inda, jya ujya gutubanuke kandi ntugatubanurwe kuri jyewe. Reka nkubwire, reka kwitakagira wimaringa hariya umeze nk'akamari kakari. Terura amajyambere unjyane muri etaje. Wakagegera wese aho wabaga wavuye muri Ese etaje? Ingegera yabaye so. Nyine wabaga muri etaje wowe. Niyo mpamvu nyine nanjye mpururanye n'utwa data twose ngatuzana ngo ngiye gushaka za bagabo We bubatse we we etaje. We binti, sikia nikwambie. Apana, ntabwo wabimbwa. Sikia nikwambie. Nurangiza ngo ntunge intoki. Icya mbere sinkodesha, mba muri kano karuri kanjye, sibyo? Icya kabiri, njye mfite ihene. Ahubwo batese ubona wanyumvisha ukumva agahinda mfite, Batisi. Agahinda ufite ndakakumariramo hano muri kino kiruhuko. Ubu nanjye ni madamu wandegahe. Batisi, icyo ni igiki ukubise aha? Wakubitaga umugore mugenzi wawe, nawe nabaye umugore, ureba se. None ko ijwi ritahindutse, ubu bwa ko butahindutse, wigeze ubona umugore w'imbwa ubaho? Bada umva mbwira wa nyina agashinga ihene we, sorry, twagiye tujya iwanyu. Eh? Tujya iwanyu. Batisi, wafunguye. Tujya iwanyu, tujya iwanyu. Fungura hano ninjire. Niba ushaka ko nguhata imyeyo, wankubitaga imyeyo se? Tujya iwanyu ujye kunyerekana ko uhuye n'umukobwa w'inshuti ya oya, turavuga ko turabeshya ko Winkozaho izo njaba. Turabeshya ko so yabyaye Batisi, hanze. waretse wese yakujya aramutse byakubyaye, wowe umuryango wose waba wazimye. None ukaba waje gukora iki hano? Ako ni akantu mba mpfanyatse. Ubundi mu buzima busanzwe njya ncungacunga ibintu ndi kuvuga. Mu buzima busanzwe n'ubu wari ugiye kuvuga ngo uri muzima? Oya, ntabwo uri muzima, waba wapfuye uhagaze. Fata no majyambere yawe dutahe. Batisi, noneho bigeze wakoreye Imana yakuremye, mbabarira, ndakwinginze, ntabwo nahinguka mu maso ya kiriya gisaza. Okay, ndangira iwanyu mbyijyanire, wowe usigare hano ujye urarira zino hene, nanjye nigendere iwanyu, kuko n'ubundi urabona ko njye nanakurusha n'ubukobwa. Nese niba zino atari izawe ari izurarira, waretse tukajya kubwira nyirizina akanajya akamicumbimo hano. Tukajya turaranamo. Wajya nkubura amahuruguru yazo nyine. Fata n'amajyambere tugende, tugende kwa landlord nyine umusabe aho uzajya uheha hano. Genda ubitware, nibaguhakane ugende ubihereze papa. Numara kubimuhereza, njyewe ntabwo nahinguka mu maso yiwe, ahubwo ubwo ndahita nicira inzira ya Kanjye kagame. Kwa so kanjye kumva umukobwa yo n'ubundi. Genda, ariko uru urwandiko rw'umugabo. Ni urwandiko, wowe wabaye ikaramu se? Uri umusaraba, yumva biza ubutaka bazagushyinguramo. Nawe ubwo bazagushyiranguramo buzaba ari ishwaga. Tumuka rero. Nawe se utamarara rero. Kabwaka. Wamusutiwe. Umusuti nk'iso. Yabaye nyokozi. Washogosheye wa musazi. Wa mutwakazi. Umutwakazi yabaye so. Usigaye ninde? Tumuka, tumuka, uko asa gusa njyewe ntabwo ntibinashoboka. Nyine kuva ntari nacucuye utuntu twa data, ngasanga iriya mbwa irara mu cyari, aho kugira ngo nyine asende nawe biba bigenze gutyo. Nta kundi, babyeyi simbanga, abaturanyi n'abavandimwe na za nsoresore zose nabenze, mwihangane n'Imana yihangane, ngiye guhita njya kwiyahura.